Hello, ndabasuje cyane, nizere ko mumeze neza aho muri hose, n'abatameze neza namwe kandi ndabihanganishije cyane. Nshimiye cyane abantu babana natwe, bakomeza kutwereka ko babana natwe, n'abantu ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, ndabashimiye. Umuntu ugeze hano bwa mbere tuguhaye ikaze, bakaza neza rwose, kandi umuntu utarakora subscribe, nawe ndagusaba gukora subscribe, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu byose. Ku bantu batanzi, nitwa Nyampinga Immaculée, ndi umuforomokazi. Tugiye kuganira ku bijyanye n'ubuzima muri rusange, ariko noneho ndashaka ko tuzakora bya bindi duhora tuvuga byo kugira ubuzima buzira umuze. Mu rwego rero rwo kugira ubuzima buzira umuze, icya mbere ni ukurwanya indwara muri rusange. Njye rero noneho kuba bwira ibijyanye n'indwara muri rusange, twajyaga tuvuga ibijyanye wenda n'ubuzima bw'imyororokere tukabitindaho, ibijyanye n'abana batoya tukabitindaho. Rero noneho tugiye kurebera hamwe ubuzima muri rusange ndetse n'indwara muri rusange, kugira ngo turusheho kuzimenya, tumenye uburyo bwo kuzirinda n'uburyo bwo kuzivuza. Mu bijyanye rero no kumenya indwara mu rwego rwo kugira ubuzima buzira umuze, nifuje kubabwira indwara zijyanye n'urwungano ngogozi. Urwungano ngogozi ni igice cyangwa se ni organe zitunganya ibyo turya. Ibyo iyo turiye, ibyo turya, aho binyura, uko bikoreshwa, uko bikorwa, byose bica mu rwungano ngogozi cyangwa se appareil digestif. Ibyo rero tugiye kuganiraho, tugiye kureba indwara zo mu rwungano ngogozi cyangwa indwara zo muri appareil digestif, kugira ngo tumenye uburyo bwo kuzirinda ndetse n'uburyo umuntu yazivuza, kugira ngo turusheho kugira ubuzima buzira umuze. Mu gice rero cy'urwungano ngogozi, tugiye guhera mu kanwa. Ni ukuvuga ngo urwungano ngogozi rwacu rutangirira mu kanwa, cyangwa se igogora ry'ibiryo ritangirira mu kanwa. Niyo mpamvu tugiye guhera ku gice cyo mu kanwa, tuzakomerezaho no mu muhogo, mu gifu, mu mara n'ahandi, kugeza igihe turangije urwungano ngogozi, hanyuma tuvuge n'ibindi bice n'izindi apareye z'umubiri w'umuntu, kugira ngo tuzarusheho kumenya umubiri w'umuntu uko ukora ndetse n'uburyo umuntu yawubungabunga. Igice rero cyo mu kanwa, kubera ko aricyo ngiye guheraho, mbere yo kukubwira indwara zo mu kanwa, reka mbanze nkubwire uko akanwa gateye. Igice cyo mu kanwa, akanwa muri rusange gaherereye mu magufa y'urwasaya, hagati y'amagufa y'urwasaya ndetse n'amagufa y'umuhogo. Urwasaya rero rugira narwo ibice bibiri, rugira amagufa abiri, hari igice cyo cy'iburyo n'icy'ibumoso, hanyuma mu kanwa mo imbere rero naho ngaho akanwa gaherereye. Mu kanwa rero harimo ibice nabyo by'ingenzi bigize akanwa, harimo umunwa uyu nguyu tubona inyuma, imbere harimo amenyo aba afashe ku nzasaya, afashe ku magufa y'inzasaya, hanyuma tukagira n'ururimi, hanyuma tukagira n'urusenge rw'akanwa. Urusenge rw'akanwa narwo ni igice kigize akanwa. Hanyuma rero iyo umuntu avuze ubuzima bwo mu kanwa, ikintu cya mbere ugomba kumva ni ukubungabunga ubuzima bw'iminwa, ubuzima bw'imbere mu kanwa, mu menyo, ururimi. Ibyo bice byose cyangwa se aho hantu hose ho mu kanwa hakurikiranwa muri serivisi yo kwa muganga yitwa stomatoloji. Kuba umuntu ufite ibibazo byo mu kanwa yivuza muri serivisi ya stomatoloji. Hanyuma rero duhereye ku munwa ndetse no mu kanwa imbere, wa mubiri uri mu kanwa, ni ukuvuga ko uriya mubiri uba witwa mucus cyangwa mucus, ni umubiri woroshye cyane ariko ufite ibice byawo biwugize. Navuga ukurikije ko byorohereye,
bifite n'ububobere buba bugendana nabyo, kuko ko igice cyo mu kanwa kiba gifite ububobere. Buriya ububobere rero buturuka ku macandwe. Amacandwe buriya akorerwa mu kanwa, si hari imvubura zayo ziri mu kanwa, hari ziri mu rusenge rw'akanwa, ariko hari n'iziri mu matama. Urumva ukoresheje ururimi nibwo byumva neza, mu matama ko naho horohereye hariho uwo mubiri. Hanyuma indwara zishobora kwataka uwo mubiri wo mu kanwa, navuze ni indwara yitwa Candida albicans cyangwa se Candidose albicans. Iyo ndwara ni udusebe tuza mu kanwa, umuntu akagira udusebe mu kanwa inshuro nyinshi, tuba ari umweru ariko dushobora no gutukura bitewe n'icyabiteye, n'icyatumye utwo dusebe tuza. Aho hantu rero handura indwara nk'iyo ngiyo iterwa na bakteri yitwa Candidose. Ishobora kuza mu kanwa imbere cyangwa ikamanuka ikagera no mu muhogo, ishobora no kuza ikagera n'inyuma ku munwa, ku buryo igice cy'umunwa nacyo ubona cyatatswe cyajeho utwo dusebe. Ni udusebe twizana ujya kubona ukabona turaje utakomeretse. Ni utwo dusebe rero twa Candidose, aba mu Kinyarwanda babyita ubugendakanwa. Bikunda kuba ku bana cyangwa abantu bamaze igihe kirekire barwaye, cyangwa abagore batwite, cyangwa abantu bakuze barengeje imyaka 50, n'abantu bafite ubudahangarwa bukeya bitewe n'uko umubiri wabo umeze. Hanyuma impamvu nyamukuru itera Candidose ni uko umuntu aba afite ubudahangarwa bukeya, niyo mpamvu nyamukuru ya mbere. Impamvu ubudahangarwa bukeya butera Candidose ni uko ubundi mu kanwa, kimwe n'ahandi hantu hose hari mikesi, hari uriya mubiri worohereye umeze kuriya, hakaba hani n'ububobere cyangwa ubuhehere, haba ibyo twita normal floras. Numva narazigarutseho ndi kuvuga ibijyanye n'ururenda mu gitsina. Normal floras ni bakteri umubiri uba warafashe ukazikuramo ubukana, ukazishyira ahantu runaka kugira ngo ziharinde zijye zirya izindi bakteri zose zakwinjira zifite ubukana. No mu kanwa rero izo bakteri ziri attenuated cyangwa zavuyemo ubukana zibamo, kuba ngo umwana akivuka yonsa amashereka ya mbere ya nyina, umubiri uhita ufata mikorobe zose zinjiranye n'amashereka cyangwa bakteri ukazikuramo imbaraga ukazishyira aho hantu nyine mu kanwa kugira ngo zijye ziharinda. None iyo umuntu agize ubudahangarwa bukeya bw'umubiri kubera impamvu zitandukanye, impamvu zigabanya ubudahangarwa bw'umubiri, harimo nko kurwara indwara z'igihe kirekire, abantu barwaye kanseri cyangwa izindi ndwara umuntu arwara igihe kirekire. Iyo uyifite umaze igihe kirekire cyane urwaye, ugira ubudahangarwa bukeya bw'umubiri, cyangwa se abantu bafite imirire mibi batarya indyo yuzuye, ba bantu bari underweight bafite ibiro bike cyane nabo bagira ubudahangarwa buke bw'umubiri. Abantu abagore batwite baba bafite ubudahangarwa buke bw'umubiri kubera ko igice kimwe cy'abasirikare b'umubiri kiba cyaragiye muri nyababyeyi kurinda umwana. Icyo gihe rero umubyeyi aba afite ubudahangarwa buke bw'umubiri. Ababyeyi bonsa kubera ko ibyo umubyeyi ariye abigabana n'umwana, igice kimwe cyabyo kijya mu mabere ikindi kigatunga nyina, rero nawe aba ashobora kugira ubudahangarwa buke bw'umubiri. N'abantu bafite virusi itera sida nabo, kubera ko virusi itera sida igabanya ubudahangarwa bw'umubiri. Virusi itera sida buriya ni immunodeficient disease cyangwa se indwara yataka abasirikare b'umubiri. Icyo gihe rero n'abantu bafite virusi itera sida bafite virusi nyinshi mu maraso, nabo bagira ubudahangarwa buke bw'umubiri, n'abandi. Hari n'abantu baba bifitiye ubudahangarwa buke bw'umubiri barabivukanye, ari ikibazo bavukanye ari anomali. Abo bantu rero bose navuze cyangwa se abantu bafite ubudahangarwa buke bw'umubiri muri rusange, iyo bubaye buke za bakteri zavanywemo ubukana bwazo bushobora kugaruka, zikaba zishobora noneho kurya iyo mucus cyangwa zikarya ibyo bice by'umubiri ziherereyemo, zikarya mu kanwa, zikaba aho kugira ngo zikurinde nazo ubwazo za kwataka zikaba arizo zikwangiza. Icyo gihe uzana utwo dusebe mu kanwa. Ariko hari n'igihe wandura
indwara yitwa Candida albicans ituma umuntu nyine azana ibyo bibazo mu kanwa n'izindi zishobora kugutera izo uko gukomereka mu kanwa. Hari n'igihe umuntu akomereka mu kanwa bitewe ni nuko wenda yahiye mu kanwa cyangwa kurya ibintu biri spicy cyangwa birimo urusenda rwinshi ugakomereka, noneho bakteri, kubera ko mu kanwa haba bakteri nyinshi zinjirira mu byo turya zigahita zikwataka zikaguteramo ibyo bisebe. Umuntu rero ufite udusebe mu kanwa aba afite ikibazo gikomeye kubera ko ananirwa kurya, ni nka komplikasiyo yabyo. Iyo ufite ibisebe mu kanwa unanirwa kurya, kandi nkuko nabibabwiye kurya nibyo byongera ubudahangarwa bw'umuntu bitewe n'ibyo umuntu yariye. Hanyuma rero icyo wakora igihe ufite iyo ndwara, uburyo bwo kuyivuza cyangwa se icyo ukwiye gukora, icya mbere ni ukugirira isuku mu kanwa hawe, ukagerageza gukoramo isuku ukoresheje amazi meza n'umuti w'amenyo. Uriya muti w'amenyo ntabwo ari uw'amenyo gusa, ni umuti wo mu kanwa muri rusange. Hanyuma ikindi ni ukujya kwa muganga. Kwa muganga bafite uburyo bwo kubivura. Hari abantu batajya bavuza abantu ubugendakanwa, ugasanga binabaviriyemo ibibazo bikomeye cyane. Kwa muganga bafite uburyo bwo kuvura ubugendakanwa cyangwa se ibyo bisebe byo mu kanwa. Niba ufite icyo kibazo ugomba kujya kwa muganga bakaguha imiti bagendeye ku buryo babonye ibisebe byawe bimeze. Hari igihe biba bitukura, icyo gihe biba bitari byazamo, navuga bifite ndongo biba bitarakomera cyane. Imiti umuntu yaguha itandukanye n'iyo umuntu yaguha byajemo bya bintu by'umweru, ni ukuvuga ngo uba ugomba kujya kwa muganga hakiri kare, kandi imiti ufata ukayifata ari uko muganga yagusuzumye akamenya ko ariyo koko igukwiriye. Iyo rero ni indwara imwe yo mu kanwa. Indi ni indwara y'amenyo. Indwara z'amenyo ni nyinshi cyane, ariko hari iz'ingenzi abantu benshi bazi cyangwa se bahuriraho. Ni indwara yo guhongoka kw'amenyo cyangwa kuvunguka kw'amenyo agacikamo umwobo. Iyo ndwara bayita dental caries cyangwa se kari dentaire. Iyo ndwara yo gucukuka kw'amenyo cyane cyane ibijigo ukabona byajemo umwobo, bihinduye ibara bibaye nk'umukara kandi birakurya inshuro nyinshi birakurya. Iyo bikurya cyane kiba cyarabaye ikibazo, ariko hari n'umuntu ujya kubona ukabona iryinyo rye ryaracukutse ryajemo umwobo, ririya ryinyo uba ugomba kuritangira hakiri kare bitari byagera ku mizi y'iryinyo. Iyo ikibazo kigeze ku mizi y'iryinyo nibwo umuntu atangira kubabara, ububabare bukabije. Abantu barwaye amenyo bajya bambwira ko ngo ababaza cyane. Hanyuma rero impamvu zitera gucukuka kw'amenyo, iya mbere ni gukomereka kw'amenyo igihe umuntu ari kurya cyangwa se igihe umuntu ari gukura imyanda mu menyo, ashobora gukomeretsa iryinyo noneho bikazaheraho bigakura bikagenda bicukuka bikazagera kure. Hari no kuba hari na bakteri zicukura amenyo umuntu yandura ziturutse hanze mu byo umuntu yariye, zikinjira mu kanwa zigahita zihaguma zigatangira zigacukura amenyo. Amenyo rero yose ubona yajeho yacukutse cyangwa yaje yatangiye gukomereka, ubona yahongotse, uba ugomba buriya kuyabungabunga by'umwihariko. Iyo rero ugiye kwa muganga bakuraho igice kirwaye cyangwa cyanduye bakarihoma, iyo ibintu byo kubabara bitari byazamo, kuvuga ngo ufite iryinyo ricukutse uba ugomba kugenda bakarihoma hakiri kare kugira ngo wa mwenge utazajya winjiramo ibiryo noneho ngo na za bakteri zindi ziwinjirire bicukuke bigere kure. Uzabona ko umuntu ufite iryinyo rimurya akenshi biba byaratangiye ari uko ako kenge kaje mu ryinyo, kandi umuntu aba akazi ariko ntabyiteho, ntakunde kubyivuza hakiri kare kugira ngo ako kenge bagahome ke kuba inzira yo kuzarwara iryinyo noneho ngo umuntu abe yaritakaza. Hanyuma
izi gihe umuntu ububabare bwageze mu ryinyo imbere cyangwa se uwo mwenge wagiye ukagera kure ku buryo izo mikorobe cyangwa bakteri zageze mu muzi w'iryinyo, iryinyo rirakurya cyane, uba ugomba kujya kwa muganga, nabwo muganga akareba niba ahantu iryinyo rya ubwandu bw'iryinyo bwageze ashobora kuritabara akakuvura utari watakaza iryinyo, kubera ko buriya ntabwo buri gihe umuti w'iryinyo ari ukurikura. Impamvu abantu bishyizemo ko buri gihe umuti w'iryinyo ari ukurikura ni uko abantu bajya kwa muganga batinze, byararangiye nta rindi gariro bigifite. Ariko buriya ugiyeho hakiri kare, muganga ashobora guhagarika iyo uko kwihuta ko gucukuka akabihagarikira hakiri kare utaratakaza iryinyo. Hanyuma rero iyo binabaye ngombwa, muganga akuramo iryinyo rirwaye kugira ngo n'ayandi abashe kugira ubuzima bwiza, atazandura ya ndwara iri mu ryinyo rimwe. Iyo nayo ni indwara yo mu kanwa. Indi ndwara rero y'amenyo ni ukuzana ibintu ibara, ibintu bifite irindi bara ku ryinyo. Hari ukuntu ujya kubona ukabona iryinyo ryajeho ikintu kimeze nk'igikoko cy'umuhondo, rimwe na rimwe cy'umuhondo, hari n'igihe kiba ari umweru, hari n'igihe kiba ari umukara, ukabona iryinyo ryahinduye ibara muri rusange, kuko ubona amenyo aba agomba kuba asa n'umweru. Hanyuma rero iyo ufite icyo kibazo, hari igihe bitakurya, ibyo bikumva ntabwo biryana, ariko gake gake bikaba bishobora kuzagenda bimunga iryinyo, uba ugomba kujya kwa muganga bakabigukuriraho burundu. Hanyuma rero indi ndwara yo mu kanwa ni indwara y'ishinya, iyo twita gingivitis. Indwara y'ishinya ni indwara ifata ishinya hagati y'aho amenyo atereye, ukabona hajemo iryinyo ryatandukanye n'ishinya, ukabona iryinyo riri ukwaryo n'ishinya iri ukwaryo, hajemo umuringoti. Hari n'igihe ariko bituruka inyuma ukabona ishinya yarabyimbye iraza irenga ku menyo cyangwa se irenga ku ryinyo rimwe. Igihe ubonye ibyo bintu, uba ufite ikibazo mu ishinya, akenshi kiba cyaratewe na mikorobe cyangwa bakteri. Kugira ngo umuntu amenye icyabiteye n'uko akora ibizamini, uba ugomba rero kujya kwa muganga bakakuvura. Hari abantu bazi yuko nyine umuntu yivuza ari uko iryinyo ari iryinyo gusa rimurya, ubundi yarwara ibindi bintu byo mu kanwa, n'izo ndwara zose navuze, ugasanga ntabwo ajya kwivuza. Ibyiza rero ni uko wajya ujya kwivuza hakiri kare, ugifatwa utararemba ngo bigere kure, kubera ko mu kanwa ari ahantu h'ingenzi cyane, hadufasha kugira ngo ibyo turya bibashe kugera mu maraso. Kuvuga ngo iyo ufite ikibazo mu kanwa ntabwo ubasha kurya, kandi iyo utabashije kurya ubuzima bwawe ujya mu kaga. Izo rero nizo ndwara zo mu kanwa z'ingenzi abantu benshi bakunze guhuriraho. Ariko hari n'igihe umuntu agira indwara ntabwo iri common cyangwa se ntabwo abantu benshi bayigira, indwara yo kuva amaraso mu menyo. Kuva amaraso mu menyo bishobora guterwa n'uko ufitemo izo mikrobe cyangwa bakteri, ariko bishobora no guterwa n'uko ufite ibibyimba mu menyo mu mwishinyo. Ibyo bibyimba rero bikaba ari ibibyimba bya kanseri, ko abantu bagira na kanseri yo mu kanwa. Kanseri muri rusange nta namwe idafata, ariko iyo mu kanwa igira ibimenyetso. Ibimenyetso byayo bya mbere ni uko umuntu ava amaraso mu kanwa kandi akanabyimba ishinya mu buryo budasanzwe, ubona nyine budasobanutse. Ishobora gufata ku rurimi, ukabyimba ururimi, rukazaho ikibyimba, cyangwa mu rwasaya hakazamo ikibyimba, ariko no mu ishinya hashobora kuzamo ibyo bibazo by'ibibyimba. Nubona rero uva amaraso mu kanwa ukabona ntibishira, ntuzaterera iyo, uzajye kwivuza amenyo. Ubundi muri rusange bavuga ko umuntu aba agomba kwisuzumisha amenyo byibuze rimwe mu mwaka. Umuntu utaragize ikibazo uba ugomba kujya kureba muganga w'amenyo byibuze rimwe mu mwaka, akakurebera niba nta kibazo ufite nubwo waba utarakimenya. Hanyuma uburyo bwo kurinda akanwa kawe kugira ngo turebe ko twakarinda indwara umuntu agire ubuzima buzira umuze, uburyo bwa mbere ni isuku yo mu kanwa. Isuku yo mu kanwa ni ndasubirwaho, kubera ko mu kanwa hanyura ibintu byose byinjira mu mubiri, uba ugomba kuhasukura by'umwihariko. Kugira ngo rero umuntu asukure neza mu kanwa, ni uko yiborosa byibuze kabiri ku munsi.
ubundi ubishoboye wajya wiborosa buri gihe uko umaze kurya, ariko kugira ngo umuntu ibibaye navuga biri muri mwayene ni ukwiborosa kabiri ku munsi, ukiborosa mu gitondo ubyutse ukaza kongera kwiborosa mbere yo kuryama, kubera ko nijoro igihe umuntu asinziriye mikrobe na bakteri zirakura cyane kandi mu kanwa haba harimo nyinshi. Ubushakashatsi bwagaragaje ko ahantu hambere ku mubiri w'umuntu hari bakteri nyinshi na mikrobe nyinshi ari mu kanwa, ziba zinjiyemo mu byo twariye, mu byo twanyweye, ibyo twashyize mu kanwa byose birazinjiza, rero zikahita zigumamo. Rero ugomba gukoramo isuku ukiborosa nyuma yo kurya, ariko igihe nabyo bidakunze wenda bitewe no kuburyo imibereho yacu imeze, ukiborosa mbere yo kuryama, ukaniborosa mbere nyuma yo kubyuka kugira ngo ugerageze kugira isuku mu kanwa. Hanyuma ibijyanye no kurinda amenyo, umuti w'amenyo wiboroshesha ujye ureba ko uriho mo fluorine. Fluorine ni ikinyabutabire kirinda amenyo kikayafasha gukomera na calcium. Ubundi uba ugomba kwiboroshesha umuti w'amenyo urimo calcium na fluorine kugira ngo amenyo yawe akomere agire ubudahangarwa. Mujye kugura umuti w'amenyo kuko hari amoko menshi y'imiti y'amenyo, ujye usoma urebe ko muri uwo muti harimo calcium na fluorine cyangwa fluorine. Hanyuma ikindi ni uko ugomba kurya ibyo kurya bikungahaye kuri calcium na fluorine nyine. Calcium iba cyane cyane mu bikomoka ku matungo, ni ukuvuga amata, amagi, inyama, ariko cyane cyane mu mata niho habamo calcium nyinshi. Hanyuma ariko ukafata na fluorine iba mu mbuto. Imbuto ziriya mbuto ziri mu bwoko bw'amacunga, ziriya mbuto zisharira ni ibinyomoro n'amacunga, amandarine, ni imbuto zikungahaye kuri fluorine. Hanyuma ukarya kandi indyo yuzuye, ukarya imboga kugira ngo wongere ubudahangarwa bwawe, ukarya n'indyo yuzuye kugira ngo umubiri wawe ugire imbaraga, bityo ubashe kurwanya indwara zose twavuze muri rusange. Hanyuma kandi mujye mukunda kwivuza mu kanwa, mu bintu ntari navuze wenda bishoboka nabyo ni ibintu bijyanye no kunuka mu kanwa cyangwa kuzana impumuro mbi mu kanwa. Ibyo biterwa n'uko ibyo wariye byasigaye mu kanwa, ibisigazwa by'ibyo wariye cyangwa ibintu wariye bigasigara mu menyo cyangwa bigasigara mu ishinya, bishobora kuza gutuma ugira impumuro mbi mu kanwa. Ubundi ni nacyo gituma umuntu aba agomba kwiborosa nyuma yo kurya. Ariko n'igihe uriye nyine ntiwiborose, ushobora kunyuza amazi mu kanwa kugira ngo bya bindi wariye bivemo, bityo ugume ukeye mu kanwa nta kibazo kirimo. Mba rero ibi navuga ku bijyanye n'indwara zo mu kanwa ndetse n'ibijyanye n'ubuzima bwo mu kanwa muri rusange, ariko ubaye utanyuzwe cyangwa ufite inyunganizi cyangwa ibitekerezo byanyu bihawe ikaze, unyandikire muri comment ndazibona. Ariko ufite n'ikibazo cy'umwihariko wanyandikira kuri WhatsApp namba yanjye 0788 78 95 44. Ndagusaba gukora share kuri iki kiganiro kugira ngo kigere ku bantu benshi, kandi ukore subscribe niba utarayikora, ukore na like niba ikiganiro wagikunze. Ndagushimiye cyane ko mwankurikiye, mukomeze kugira ubuzima buzira umuze.